Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Haleluya, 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 haleluya mu isi no mu ijuru. Haleluya Papa, haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu. Turagushima Mwami, turagushima Yesu, turagushima Yesu, turagushima Kristo. Uri Imana nziza, uduhaye icyumweru cyo kwatura umugisha. Haleluya, haleluya mu buzima bwacu. Ushimwe ko uduhaye umunsi wo kubyuka amahoro, ushimwe ko turi amahoro, ushimwe ko duhumeka umwuka ku buntu. Haleluya. Ushimwe ko uduhaye amagara mazima, ushimwe ko amaso akibasha kureba, tugasoma, tukumva, tugafata telefone, tugakora ibyo dukora, tukumva, tukareba, tukagenda, tukagaruka amahoro. Ushimwe Mwami, ushimwe, ushimwe Mwami, ushimwe Yesu, Yesu. Haleluya, Mana ikomeye. Yo uri igitare cyacu, ushimwe. Ubuntu bw'umunsi bwatugezeho, ushimwe. Ukinguye umucyo, tubonye umucyo, ushimwe, ushimwe Papa, wamamare, wubahwe, uri mwiza, himbazwa. Urakoze kubw'uyu munsi, urakoze kubw'imbabazi zawe, urakoze kubw'ubuntu bwawe. Haleluya, haleluya, singizwa, amen. Uyu munsi rero turatura umugisha ku bana bacu, ariko ibyanditswe dufite ni byinshi, ariko nanone si byinshi. Ijambo ry'Imana ribe muri twe rigwiriye rwose. Zaburi 147, umurongo wa 13 niwo ngiye gusoma. Haravuga ngo: "Kuko yakomeje ibihindizo by'amarembo yawe, yahaye umugisha abana bawe bo muri wowe. Kuko yakomeje ibihindizo by'amarembo yawe, yahaye umugisha abana bawe bo muri wowe." Amen. Imana ishimwe. Yesu abahire mwese. Abashaka abana ababahe, ababahe. Kandi urabona ko n'abana b'umugisha, ngo kuko yakomeje ibihindizo by'amarembo yawe, yahaye umugisha abana bawe bose, abana bawe bo muri wowe. Bahimbaza Imana, bayishimire mu izina rya Yesu. Haleluya. Abana bacu bagira umugisha w'agakiza, wo kumenya Imana, bahimbaza Imana, bayishimire. Haleluya, haleluya. Icyanditswe cya kabiri kiri muri Yesaya 61, umurongo wa 9. Yesaya 61, umurongo wa 9 ni ijambo rya kabiri nanone tugiye gusengeramo kubera abana. Turi kugenda tuyasoma, turaza guhita dusenga, tugenda tuyatura, tuyatura. Ndahageze. Haravuga ngo: Urubyaro rwabo ruzamenyekana mu mahanga, n'abana babo bazamenywa mu moko, n'abazababona bose bazemera ko ari urubyaro Uwiteka yahaye umugisha. Hareruya! Turatura abana bacu b'umugisha. Hareruya! Mu isi y'umwuka Uwiteka yamaze kubaha umugisha, ngo ni urubyaro Uwiteka yahaye umugisha, ngo urubyaro rwabo ruzamenyekana. Dusenga abana bacu bamenyekanire mu byiza, be kumenyekana ku bibi. Aho biga bamenyekanire ku byiza, bagire ingeso nziza. Abo baba bari kumwe, abana bacu bamenyekanire mu byiza, ngo urubyaro rwabo ruzamenyekana mu mahanga, kandi ntibamenyekane ahantu hamwe gusa, ahubwo mu mahanga, n'abana babo bazamenya, n'abana babo bazamenywa mu moko, n'abazababona bose bazemera. Haleluya, haleluya, haleluya! Mana, turagushimye ko wagendereye abana bacu kugira ngo wactive umugisha wabageneye. Abana bacu bamenyekanire ku byiza. Mana, tubatuyeho uyu mugisha mu mahanga aho bari hose. Ababyeyi bafite abana bari kumwe nabo muri ibi bihugu by'amahanga, Mana, muri ayo mahanga abana bamenyekanire mu byiza. Haleluya, haleluya! Kandi Mwami, bamenywe mu byiza, bakundwe, igikundiro cyawe, faveur yawe bazeho, ubuntu n'imbabazi bibuzure, bibabeho, Mwami, mu izina rya Yesu. Shimwa Mwami, singizwa, himbazwa Mwami Yesu, ushimwe, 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 ushimwe. Kura urubyaro rwahawe umugisha, abana bacu ari urubyaro rwahawe umugisha nawe Mwami. Asante Yesu. Turasoma Yesaya 65 nanone, umurongo wa 23. Yesaya 65, umurongo wa 23, haravuga ngo: "Ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rwahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho." Haleluya! Ni urubyaro rwahawe umugisha n'Uwiteka, n'abana bacu n'abazabakomokaho bafite uwo mugisha, ntibazaruhira ubusa. Reka dusenge ntituruhire ubusa muri aba bana twabyaye. Dufunge uwo mwuka utuma abantu baruhira ubusa, ugasanga ubyaye umwana uramureze araguhindutse, ugasanga watanze imbaraga zawe, ayiwe Mana tabara, ariko ugasanga bikubyariye zero. Mana we, shimwa, uri Imana ihindura. Cyo ngukundira, naho umuntu yagera kure wowe urahindura, ahindura. Hindura Mwami, hindura Yesu, hindura Yesu, hindura Mwami. Turabihakanye, ntituzaruhira ubusa. Abana bacu ntibazabona amakuba, kuko ari urubyaro rwahawe umugisha. Uyu mugisha ubagaragareho, uyu mugisha wumatane n'amazina yabo, uyu mugisha ugendane nabo aho bazajya hose ku isi, uyu mugisha uba ari wo ubatwikira ibindi bitwikirizo byose bikurwaho n'amaraso yawe. Uyu Mwami, uyu mugisha utume bemerwa. Haleluya, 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 haleluya! Shimwa Mwami, uko bazaba ari urubyaro rwahawe umugisha, ubarinde mu nzira zabo zose, amakuba y'indwara, amakuba y'ibibazo hagati mu bana, amakuba ya za accident zitujyana muri ibyo byose, buri makuba yose, buri gikuba cyose biveho mu izina rya Yesu ku rubyaro rwacu, ku bana bacu. Imbaraga zawe aba arizo zikora zigaragara, umugisha wawe aba ari wo wonyine womatana nabo mu nzira zabo zose mu izina rya Yesu. N'ababakomokaho n'abadukomokaho bagira uyu mugisha, ko wawusezeranye, ko wawuduhaye, nabo bawuhabwe, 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 kandi ubishimirwe, ubishimirwe Mwami. Singizwa, haleluya! Mwami Imana, ntacyo tugushinja, ntacyo tukugaya. Warahabaye Mana, warahabaye Mana. Hareruya, hareruya. Reka dusome irindi jambo, Mariko 10:16, Mariko 10:16. Amen. Amen. Mariko 10:16 aravuga ngo: "Arabakikira, abaha umugisha, abarambitseho ibiganza." Wibuke kurambika, usengera abana bawe uyu munsi. Nubishobora ubasiga amavuta, nubishobora ubarambikeho ikiganza, ubasengere ubarambitseho ikiganza cyawe, ikiganza cyawe ugihuze n'icya Yesu. Nurangiza usengera abana bawe, ubarambikeho ikiganza ku gahanga, ku ntoki zawe, ubarambikeho ikiganza, ubasengere mu izina ry'Umwami wacu, ku birenge. Haleluya. Ngo arabakikira, abaha umugisha, abarambitseho ibiganza. Mwami Yesu, wahaye, hari abana baje babakikira, ubaha umugisha. Turasenze Mwami, barambitseho ibiganza. Natwe abana bacu Yesu, bafate, turerere, turerere, turabaguhaye ubakikire, turerere, turabaguhaye ubaterure, turerere, turabaguhaye ngo bahe umugisha. Hari umugisha w'abaremanye, wakitive, bawubemo, bawugenderemo mu izina rya Yesu. Ko ibihe bihaye bisimburana, mu izina rya Yesu abana bacu bakikire, kuko wowe nubakikira urabuzuzamo ingeso nziza, wowe nubakikira barumva irindi hubu, nubakikira barakira ibikomere, nubakikira barafashwa nawe, baragira ubumenyi, baragira ubwenge, baragira kujijuka, barakira ubupfapfa, barakira ubugoryi, barakira ibitava kuri wowe, barakira, baba amahoro. Ndagushimiye Yesu, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Urakoze Mwami wanjye, urakoze igitare. Haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe Mwami. Ntacyo tugushinja Mana, ntacyo tugushinja Yesu. Mu bo wapfiriye n'abana bacu barimo, amaraso Yesu abuhagire, ibyaha byabo Mwami bihanagurwe imbere yawe, ibyo bakoze biveho, bisibanganywe mu izina rya Yesu. N'abagusengera abana barwaye, bavure Mwami, bavure Yesu, bavure aba babyeyi barwajije abana igihe kirekire, birarushya, birababaza Mwami. Ariko muri uyu mugisha wahaye aba bana, tuyabona umugisha w'amagara mazima, amagara mazima mu bana bacu, ubuzima buzima, ubuzima buzira umuze mu izina rya Yesu, kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze Mwami, urakoze Papa, urakoze igitare, singizwa Yesu, shima Yesu, wubahwe Yesu, wamamare none n'ibihe bidashira. Haleluya, haleluya. Uyu munsi duhabwa umugisha, uyu munsi urushaho kumva gusenga kw'abana bacu, uyu munsi urubyaro rwacu rw'amahoro, uyu munsi kugeza Yesu agarutse, umugisha wageneye abana bacu bawubone bakiri mu isi, bawubone kandi uzabahe n'ubugingo, bakumenye Mwami, bagusobanukirwe. Urakoze Yesu. Haleluya, amena. Imana ishimwe. Uyu munsi wo kwatura umugisha ku bana bacu, wo gusengera abana bacu, turashimira Imana ibiduhaye. Kandi niba nta bana ufite, hari abana ufite mu muryango wawe, abo uzabyara nabo wabasengera. Niba ushaka kubaka urugo, ukaba wifuza kubyara kugira ngo bazabe abana bahesha Imana icyubahiro. Umwami Yesu aganze, aganze. Haleluya. Singizwa Mwami. Amen, amen. Imana ishimwe. Shalom.